umunsi umwe ndagenda ntaragera no ku muryango ngo murike nzenguruke numva umusatsi mvuyeho muritse gutya nsanga inzoka iri mu ruhamo rw'umuryango hariya umutwuranagana ku muryango umurizo yawe uzinze iriteguye mvuze induru abasirikare barayikubita bayishe mba umusazi umugabo yaraparitse imodoka atayirimo yayinjiye nk'uwasaza azayipimye muri sara abagore bavuze induru bati umugabo agonze umwana aramwishe kandi ntamusanze muri kaburimbo yewe nari umurangi sinjya mbihisha mbivuga cyane nari umurangi kandi ku rwego rwo hejuru nge nari mfite imyuka ine indinda urimo ukora impanuka unywa amaraso wica umuntu atarwaye nujya kuneka mu kindi gihugu akazana raporo mu minota itanu igitero cya mbere cyangabweho cyari ikibisazi we ntukabona umusazi yiruka ngo utekereze ngo apfuye kwiruka hari ikimutera kwiruka wowe muzima utabona ntuzabone yiyambuye ngo utekereze ko apfuye kwiyambura hari ikibimuteye najya kubona mbona ngira ngo nkubwire ngo iyakijije ibimuga igakiza n'ibigoryi ntabwo izemera ko umuzima agorya mihari aha harimo ubwenge kandi kirenze kuri ibyo njye ureba nararagiye we ntugire ngo buriya njya nibuka umunsi umwe natewe n'amagini atatu rimwe imirambizi irindi ivura irindi ku musego araniga wowe hahandi hafi umwuka guhera sigara ntagishobora hari uburyo utabarwa n'ibanga wabitse mu mutima cyubahiro agira hahindura amaze kuhahindura habahe arahihitirira hari ibyawe bigomba guhinduka bikaba ibyawe bikakwitirirwa aba bantu mbagira ntera Yesu nahimbazwe cyane haleluya amina haleluya barahahindura bigenda bite ageza ku rugabano rw'abanyageshuri n'abanyamaka yiyitirira imidugudu y'ibashani ayita imidugudu ya yiri uko yitwa na bugingo n'ubu arayihindura amaze kuyihindura arayiyitirira yitwa yayiri imana yacu nihimbazwe ibyo tuzahindura bizaba ibyacu kuko uwiteka azaba biduhesheje imana yacu nihabwe icyubahiro haleluya amina haleluya haleluya 18 icyo gihe ndabategekani bamaze guhindura bamaze gusingira ibyabo ngo abategeka ngo ikidi Uwiteka imana yanyu yabahaye iki gihugu kugihindura umva yewe numara gusingira ibyawe ukabihindura uzagira abandi urwanirira kugira ngo nabo bahabwe gakondo zabo mana yacu nihimbazwe cyane Yesu nashimwe cyane uzagira abandi urwanirira kugira ngo nabo bagire ibyabo basingira arabategeka kuko bo bari bamaze kubona uburuhukiro babonye ibyabo ababwira ngo ikirata intwari mwese mwambuke intwari mwese nimwambuke mujye bene wanyu abisiraheli imbere ufite intwaro imana nimara kugutsindishiriza imana nimara kuguha ibyawe imana nimara kubiguhagarikamo ntuzibagirwe bene wanyu uzajya imbere nk'intwari ubarwanirire kugira ngo nabo bagire ibyabo basingira haleluya amen amina haleluya arababwira ngo intwari mwese nimujye imbere ya bene wanyu abisirayeli ngo bigende bite da ariko abagore banyu n'abana banyu bato ariko abagore banyu n'abana banyu bato n'amatungo yanyu dore ko mufite n'amenshi yuko mufite benshi ari bamaze kugira menshi basigare mu midugudu yanyu aravuga ngo bo nibasigare hehe mu midugudu yanyu bahaye basigare mu byanyu basigare mu midugudu yanyu mugeze aho Uwiteka azahera bene wanyu kuruhuka nk'uko yakubahaye namwe bagahindura igihugu Uwiteka Imana yanyu Imana niguha kuruhuka waramaze guhindura ibyawe ubihagazemo ntuzibagirwe bene wanyu uzabarwanire kugira ngo nabo bagire ibyabo bahindura babijyemo babashe kuruhuka
Mana yacu ni himbazwe. Yesu nashimwe cyane. Yesu nahimbazwe. Hallelujah. Intego wayumvishije hari bigomba gupfa kugira ngo turenge urugabano. Imana yacu ni himbazwe. Nitumara kurenga urugabano, Imana igira ibyitugabiza kandi ni ibitugabiza tubashe kubitsinda, tubashe kubohoza ibyacu. Imana yacu ni shimwe. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Ububona mpagaza hari urugabano narenze. Ububona ndaha hari urugabano nabashije kurenga kandi maze kururenga ntabwo nasubiye inyuma ahubwo narakomeje kandi nakomeje kubera kuwiteka ndangaje imbere kurwanya ababisha banje. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Biblia nayibumbye urugabano naranze nuruhe jewe narumurangi sinjya mbihisha mbivuga cyane narumurangi kandi ku rwego rwo hejuru je nari mfite inyukine indinda uri mukora impanuka unwa amaraso wica umuntu atarwaye nujya kuneka mu kindi gihugu akazana raporo mu minota 5 urumva nakabye ibitero byinshi kugira ngo bijye kugerageza abakristo bacogore bave mu byizerwa ubundi nyine batakaza ikizere cyabo. Yesu nahimbazwe. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Ariko nubwo nabagerageje sinabashaga gutsinda kuko bari bafite ibarangaje imbere. Iyabahamagaye yari ibarangaje imbere. Ijambo rirambwira ngo yatangiye umurimo mwiza muri twe ngo niyo kwizerwa ngo izawusohoza ngo no kugera ku munsi wa Kristo. Mana yacu nishimwe cyane. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Urwo rwego narukoreyemo ariko icyo nshaka kukubwira ni ikihe maze kurenga urugabano rwo kwizengurukaho muri ibyo bintu umunsi narurenze nkakandagira mu ijambo rivuga ngo Kristo ndakwakiriye umbere umwami n'umukiza umbere umwami n'umukiza umbabarire ibyo nagucumuyeho byose unyandukure mu gitabo cy'urupfu unshyire mu gitabo cy'ubugingo. Ayiwe maze kurenga urwo rugabano natangiye guhura n'ibihanda ariko uwiteka agira ate yemwe uwiteka arabingabiza uwiteka arabingabiza kubera ko ari we wandwaniriraga. Yamaze gukizwa nahuye n'intambara reka nkubwire ibyo uhura nabyo uri umukristo bitakuziza icyaha kiri mu buzima bwawe wumva nta mutima gucira urubanza imbere y'Imana utinyuka ndagira ngo nkubwire ngo ibyo si ibyo kukwica ahubwo nibyo gutuma izina ry'Imana rihabwa icyubahiro ahubwo nibyo gutuma uva ku rwego kugira ngo ugere ku rundi. Igitero cya mbere cyangabweho cyari ikibisazi we ntukabona umusazi yiruka ngo utekereze ngo apfuye kwiruka hari ikimutera kwiruka wowe muzima utabona ntuzabone yiyambuye ngo utekereze ko apfuye kwiyambura hari ikibimuteye. Najya kubona mbona mpagaze mu nyanja nagombaga kurigitamo birambwira ngo ntabwo ubona ko imyenda yawe igiye gutohakuramo yishyire ku mutwe atangira wiruka ukuka amazi uko nirukaga ntabwo amazi nayo ahezaga ngo ngere ku butaka naho nirwo rwose ndasaze baranyirukankana barafata baraboha bamaze kunshyira ku migozi bahamagara Imana yo karama iza kubitsinda biratsindwa birababwira ngo turashaka kukica kuko gafite amabanga yacu akomeye ngo ariko hari icyatunanije kukica ngo erega kizeye umugabo turusha imbaraga kizeye umugabo turusha imbaraga irababwira ngo uyu mugabo twizeye. Yesu nahimbazwe. Hallelujah. Aho nari ndi kumusaza musaza aravuga ati nimumunsigire hano mumujyane pasteur aranjyana ariko ahantu nasobanukiwe ikintu kimwe hari abantu usanga bahanganye kandi ari abakristo ugasanga umuntu ahanganye na mugenzi we barangana aramurwanya n'undi aramurwanya kandi bitwa abakristo ndagira ngo nkumbwire ngo nahigiye ijambo rivuga ngo namenye neza ko nta muntu unyanga je namenye neza ko nta muntu unyanga ahubwo hari ikimutera kunyanga aho kugira ngo mpangane na mwene data nzahangana n'ikimurimo kuko nawe ntikimukunda
uko nageze muri urwo rugo kwa pasteli umugore ntiyigeze anyakira nk'umuntu namaze amezi 9 kwa pasteli ndara kuri sima hari akaringite kasaga gutya mana ishimwe ko nabonye ibyo bisa neza ariko ndambika kuri sima kandi nkakagarura ntikagere ku birenge ntikagere no ku mutwe ubukonje bwa sima amarakati akajya hinda umushitsi munda aho hantu ndi buhabyuke saa 11 nkajya kuvoma amajerekana 4 kugira ngo saa 2 imbe nyashoje ajye ku kazi yari umuganga kazi ajye mu kazi ngwiki uratekereza ko byari byoroshye kumara amezi 9 mbigeretseho no guterwa umunsi umwe ndaterwa umuriro akamo maso ubwenge bugarukiraho isatu bategereje kumwuka ushiramo nyuma y'iminsi 3 biratsindwa birababwira ngo twanyoye amaraso twayamazemo ngo ariko twananiwe guca umutima kuko hari imibanga rikomeye nakiza kwica imana iri kumwe nawe kurangaje imbere Yesu nahimbazwe. Haleluya. Amina haleluya. Uratsinda gusa ntabwo ugutsindwa. Urakomeza. Icyo kiratsindwa. Bukeye antuma ku muhanda. Ndagenda naterwaga n'ibyo mbona nkihutira ku ngo ntewe bikihutira kungira ikiragi kugira ngo ntagire uwo mbwira ngo ntewe nibi nibi. Kuko nabaga mbireba. Igihe mpindura nkubitana n'igitero. Umugabo yaraparitse imodoka tayirimo. Yayinjiye nk'uwasazaza yipimye muri sala. Abagore bavuze induru bati umugabo agonze umwana aramwishe kandi nta musanze muri kaburimbo. Umugabo arazi imodoka yari ifungiye ku birenge byanjye ariko yari igaramye imbere yanjye. Imana iramufashira ahagarara neza avamo neza yarakaye. Aravuga ngo uyu ni umusazi avuga mu kigande mbona mulalu oba mulamu. Uyu ni umusazi cyangwa ni muzima. Abagore babo barangose baramubwira bati wikwihagararaho. Wari ugongeye umwana ahantu hatemewe si kaburimbo. None uramwita umusazi. Umwe muri barababwira ati uyu mwana bakwa pasteli yatinye gupfa yahungabanye. Reka muherekeze mugezeyo. Aramerekeza ngejeje yabwira umugore ati umwana bari bamugongeye. Hari none kubera gutinya gupfa no kuvuga nta kibishobora mugore araseka cyane arababwira ngo ibyo turabimenyereye naba daimoni be ati naba daimoni be turabimenyereye aramubwira ngo mujyane ku rusengero ni kuwa gatandatu abaririmbyi bayo pasteli naza aramusangayo abaririmbyi nibo bansengeye bamwe bashyiramo n'inshi nyinshi ntabwo abadayimoni birukanwa n'inshi we abadayimoni birukanwa n'itegeko Imana yo kabyara ituma bitsindwa kubera kariyo yari ndangaje imbere nkuko yari irangaje imbere ubwoko bwayo birababwira ngo twashakaga kugaca hejuru ngo maratu yanyanyagize hariya mu muhanda ngo turebe ko iryo zina muhora mudutwikisha ridakorwa n'isoni ngo ariko twahasanze ingabo zigakoze huruziga ngo nuko zihagarika imbaraga zacu ndagira ngo mbabwire ngo hari uburinzi ku buzima bwa muhumure dufite imana Hari Imana iturangaje imbere ni muhumure nshuti yanjye Yesu nahimbazwe cyane haleluya birashoboka ko imbere wabona ntanzira inyuma ukabona ntanzira iburyo nibumoso ntanzira ariko hejuru haturuka ubutabazi bwo kukurengera Yesu nashimwe cyane urushishi mwese muruzi nk'agasimba ariko urushishi ruba ruri hakuno y'ikiraro kandi hakurya niho hari amahoro yako hari umunezero hari byishimo hari byose byiza by'urushishi rurihe baruvuga ngo nubwo nguya ndabizi ko ibyiringiro byanjye byari hakurya igihe rwihebye rugobokwa n'inyamaswa y'inyamaboko yitwa inzovu Rayitondagira rwigira ku mugongo w'inzovu ririkomeza. Ruravuga ngo hari uranyambutsa. Inzovu nayo irakunda yerekeza mu kiraro cy'urushishi neza. Yagikandagira kigahinda umushyitsi. Urushishi rukakibwira ngo wajya wabona. Wasuzuguye benshi ariko jyewe n'inzovu uramenya bo turi bo. Inzovu yagikandagira cyategi urushishi ruti bizakubera amateka. Mu buzima bwawe koje n'inzovu ntawe utwirataho ntawe udusuzugura turaguca hejuru rusasa inzovu iragita igisira cyambuka bigeze hakurya urushishi rururuka rwinaga mu bisubizo byarwo rusanga izindi nshishi zambutse ibyenda gusa n'ibyo ariko icyako cyari injyana muntu izindi zirarubwira ngo warushishiwe natwe twambutse ibirara ariko icyawe cyari injyana muntu niba atari ibanga byagenze bite kugira ngo wambuke uburi hano urushishi rutige n'inzovu muratuzi twaciye hejuru y'ikiraro turagitigisa turacyemeza nacyo kiremera bizakibera amateka ko gye n'inzovu ntawe utwirataho nimuciye umwuka abakirisitu be ndimo ndababwira inzovu nimuciye umwuka ndimo ndababwira inzovu nimuciye umwuka birahari byaba biguteye ubwoba ariko hari inyamaswa y'inyamaboko intara yo mu muryango wa Yuda
Yuda igishitsi cyo kwa Dawudi yitwa Yesu Kristo umwana w'intama w'Imana emera gushira ku bitugu akurangaza imbere nabikandagira uzaje ubibwira ngo nije na Yesu jewe na Yesu urumutsinzi no kurushaho Satana ajya twibeshya akabona turi mu bibazo akibaza ko none hagiye kutumira bunguri ariko burya ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo utanga imana mu kibazo cyawe Yesu nahimbazwe buriya wafashe ibigori cyangwa ubunyobwa ukabonaga mu icupa ribonerana gutyo ukaripfundikira ukaritereka aho ngaho nta kibuza inkoko kuzifita peti Izi fita apeti ikise izi neza ko ni dondi iri budondi ikigori kakimira ikadonda yihanukiriye ikadonda ikadonda icupa ikavuga ngo nibeshye reka ngaruka ikongera kihanukira ikadonda ikadonda icupa ikikubura ikigori kigasigara kidegembya nimuci y'umwuka we Nimuciye umwuka mana yacu nihabwe icyubahiro tawe satana kubona mu bibazo no mu ntambara no mu bindi akabazi ko agiye kugucakira akakurangiza ariko yacakira agacakirana n'ijambo rivuga ngo nkuko imisozi gose Yerusalemu uko niko witeka ajya gota abantu be agahindukira yacakira hano agacakirana n'irivuga ngo izina rya Yesu ni umunara muremure umukiranutse ahungiramo agakomera Yarangiza kwikubura ikibazo ukakiva muri feza y'indobanure ikise Babaye mute Muhumure dufite imana tugomba gutsinda ntabwo ari ugutsindwa nta gusubira inyuma Buriya kare yakadenesa abana bakinisha gataruka gashingiye ku mbaraga wakoresheje mu kuboko Iyigize gutya kagarukiraho wagira gutya kagarukiraho watumbika cyane kagataruka kakagwaho utari bwongere kukabona ukamangara kaguye hese kagiye hehe ko nari nkafite kaburiye Satana agerageza buhoro tukihangana kazamura tukihangana yatumbika cyane tugataruka tukaburira mu mana yacu tukamara intwaro zose z'intambara Eches mwabaye mute Yesu nahimbazwe amasaha yanjye buriya ntiyagezera mana yacu nishimwe hallelujah aho ngaho satani yibaza ngo this way ngo ubwo yagabye igitero gikomeye cyane kiri buhungabanye kandi ntazi ko ntsinda ntatsindwa mudama byuka yakamejeje abwira umugabo tuhitemo uyu munsi Uhitemo Sara ntahe cyangwa mpitemo aceho ntawe ngishaka hano abo badayimoni basinki bakeneye hano baranyirukana kumanywa yihango mbaza ngo wajye gahe nahereye hagati iwacu hari harazimwe kaziyonja ariko ndagenda imana yokabyara itiburira igitamba intego umudamu w'umunyankore kazi yitwaga Irene yari inshuti ya mukuru wanjye kandi uwo mukuru wanjye yari yarapfuye turakubita narambaza ngo yewe mwana nturi muri umuna w'amacari nti yego ati none se kwiwanyu hazimye usigaye ubahe naho narindi sinkihari aturajya he ntisindamenye yonjo Arambwira ati ndabona disi wacanganyikiwe ngwino nkujyane wanje numara gushyira ubwonko ku gihe gushakira ukorera nibura ajya gutungira inda yawe ajya kugaburira aranjyana njyana hitwa Kijyabwemi mu nkengero z'umujyi witwa Masaka inanga kuye muri Zambirize ngo habe ku cyumweru ndamubwira ndi umurokoro ndangira itorero ariko Imana ni umukozi w'umuhanga uzi ko icyo cyumweru ntatewe we ubundi iyo nterwa nari gutabarwa nandi uzarwanire bene wanyu Yesu nahimbazwe haleluya amina haleluya habe ku cyumweru ndamubwira ndangira itorero ry'abarokore nge gusengeramo ati sinkohereza mu mujyi ntahuze ati irira torero raribona hari amashuri ati cyane genda umuhanda numwe nurangiza uhindure ndagenda ndaterana wari wayoboye gahunda yari pasiteri afite umwigisha uri bwigisha arangije aravuga ngo abashyitsi badusuye bahaguruke batubwira amazina naho basengera ndahaguruka abashyitsi barivuga nange ngerwaho ndimo kwivuga umwuka aramusanga aramubwira ngo uriya mwana ntagende mutaganiriye Imana yacu nsohoka gutyo umukobwa arankurikira arambwira ngo pasiteri aragushaka ndahindukira tujiwe yaratuye ku rusengero arangije arambaza ngo yewe mwana ko ndebe uri umunyarwanda
inaha ko ntahakuzi uhagira bene wanyu iwanyu nihe mubwira hahoza ari wacu ugira ababyeyi se ntoya ntabongira hano suba kwa bene wanyu hoya ni umuntu mcumbiki ntacyo mupfana ntoya ntacyo dupfana mugabo yubitse umutwa w'uburambira ngo genda umubwire ko wabonye bene wa Mubwire ko wabonye bene wanyu niba hari cyawe wasizeyo ukizane bari bakiriye umwana w'indushyi ntibari bazi bigeretse ku burushyi ndaza namaranye n'abicyumweru cya kabiri kuko icyo nicyo nasengeyeyo icya kabiri ndiwe mu rusengero ku cyumweru nahasariye ibisazi bisukuye bahankuye ndi ku migozi namaze icyumweru mboshye ngo iki aho bitsindiwe birababwira ngo twagerageje kukica biratunanira ngo bureka tugerageze ukagira ikimuga n'ikigoryi katazatumenera amabanga ariko nagira ngo nkubwire ngo iyakijije ibimuga igakiza n'ibigoryi ntabwo izemera ko umuzima gorya mihari Yesu nahimbazwe haleluya amina haleluya ntabwo byari byoroshye ariko hari imana hari imana imana yakurengeje urugabano ntabwo ari uwo gutsindwa ngo usubire inyuma uri uwo gukomeza Yesu nashimwe cyane byaje kunyiba mu rugo bijya kundoha mu mugezi witwa na majuzi ngo wabyawe n'umugore bwariraga hakariramo ijwi ry'umugore imbaraga z'imana zimfatira ku nkombe barahantoragura basenze birababwira ngo twashakaga kukaroha ngo n'intumbi yako mutazayibona ngo ari ku mugabo ukarinda ngo ahora ari maso ngo ntahunikira ngo ntabwo asinzi biratsindwa kimwe nifatira icyemezo muri gi ndavuga ngo ndashaka gusenga amasengesho y'iminsi itatu intego yayo ndashaka kubaza imana iherezo ry'ubu buzima bagezaho icyifuzo cyanjye barambwira bati ntabwo tukwemerera kujya kwitorera abadayimoni batazakuburana tukakubura burundu cyokora urajya muri iki cyumba hano mu nzu tugucungira ninjira muri icyo cyumba uruhande rumwe rwarimo amakarito ya bibiliya bajyaga baha abana b'umushinga wa kompasiyo barangiza ariko ubwo mbere yuko mfata uwo mwanya w'amasengesho imana ni igitangaza pasiteri yabwiye umugore aramugata uyu mwana iyo atatewe aba afite ubwenge buzima abatuje kandi mbere yuko aterwa agatomboka arabanza akajunjama nicyo kimenyetso none rero dufite abigisha kudoda dufite abigisha iby'imisatsi ariko reka tumushyire mu badoda kuko aribo bazi ikibazo cye nibabona yajunjamye bajye batubwira tumujyane hakiri kare ariko naba ari muzima bamwigishe kudoda imana nimubohora azaba afite umwuga uzamufasha arangije ngezaho icyifuzo arambaza ngo Sara waba warakandagiye mu ishuri ko dukeneye ko wiga kudoda ninitwa ge isinzi n'umuryango w'ishuri ukusa arambwira ngo kudoda bisaba kuba uzi gusoma no kwandika ni nabyo nzi afata urupapuro n'ikaramu aragerageza ati ngaho somira ijambo byasaga no kwereka imbwa amafaranga arangije arambwira ngo ntabwo wabishobora kudoda tuzagufasha ibindi bishoboka ariko kudoda ntibyakunda ntabwo uzi gusoma no kwandika aho rero niho naje gufatira icyemezo cyo kujya kwibariza imana iherezo ry'ubuzima ariko ndakaga kubohoka sinashakaga ibindi ninjira mu cyumba rero ndasenga umunsi wa mbere mfata uwa kabiri ntacyo yavuganye nanjye ibintu bibiri narinzi gusenga no kuririmba ndaririmba ndamya imana ndasenga mpamagara imana ku munsi wa gatatu ngo bigere mu isaha ya cyenda hamanuka imana we hamanuka imana niho nuzuriye imbaraga ntangira gusenga ku ndimi ndimo kuvuga mu ndimi nshanga ijwi rirambwira ngo cebuka iburyo bwawe ndakebuka gutya nsanga hari bibiliya imwe barambitse hejuru y'igikarito itari imbere mu gikarito rirambwira ngo tambuka usingire kandi ubumbure ndatambuka ndayisingira ndayibumbura ngo nyibumbure amaso yanjye arahweza soma ijambo ritangira urupapuro ngo zaburi soma mu magambo mato soma ijambo rivuga ngo uwiteka arambaye kandi akenyeye imbaraga fata bibiliya nkubita urugi basanga muri saro nimuzi n'ibindi bati n'imana inyigishije gusoma bati nimumufate bati nimumufate
nimumufata bimutereye mu gusoma amazi iminsi itatu ryatanywa biramufatanya n'isari biramurangiza nari agakobwa kangana gutya ariko nabaga nafashwe abasore b'intarumikwa beza nk'abatanu ntihagire unshira hasi abazimu ni babi bati nimumufata imigozi y'abagihari yo kubamfasha bakurura kadurongo bakure imigozi ndababwira ngo mwe muretse kumba hangira icyo mbibariza ubundi kimenyetso kibereka ko natewe ni ikiba turajunja amantu buse murabona najunjanye ndumu murabona najunjamye ndi muzima sinatewe n'Imana yabikoze pastor ati ibyo yabikuye ku banyeshuri arabirepeta bifata mu mutwe n'ibyo atubwira abazi umukobwa ati wabimubwiye muri ni mwebwe mwabimwigishije batireka da ati nimo mu rupapuro n'ikaramu yandika ijambo ati ngaho nsomerera ijambo ndamubwira nti ryo wanditse Kampala ati risi rya rindi namuhaye rikamunanira mwarari murepetesheje batireka da ati nimumpi yo bibiliya mbumbura hanje nahasoma ndemera ko ari Imana nabitahuye mu minsi yashize ko bwari ubuhanuzi kuri iki abumbura muri Daniyeli bice 12 umurongo wa gatatu avuga ngo uzahindurira benshi kugukiranuka azarabagirana arangije arambwira ngo koko byavuye ku Mana kira bibiliya yawe sinongeye kubaza Imana ngo iherezo ry'ubu buzima nishimiye igishura cyo gusoma ndagira ngo nkubwire ngo ibyo ushaka byose Imana irabifite ariko ibyo itaraguha ntabwo uragwiza imbaraga zo kubihagararamo ariko numara kuzigwiza Imana izabiguha Usarati imbohora ndu muswa nari kuba mpagaze imbere yanyu ndi muri intiti ikise ariko yabanje kunyigisha kugira ngo nzabashe guhagarara imbere y'intiti mwabaye mute iyo kwigishije kuvuga kundi minsi zitagira undi mwarimu keretse mwuka werizananirwa kukwigisha iby'abarimu bigishijwe nabo bagaparikira abandi kurubaho ikise ibyakozwe ni numwa kane 13 ngo babonye ubushizi bw'amanga bwa Petero na Yohana ngo baratangara ngo kandi bari babazi neza ko ari abaswa ngo ariko bibuka ko babanye na Yesu nta ubana na Yesu ubumuswa abaye mute Yesaya 54:11 akavuga ngo yewe urengana ugahungabanywa n'inkubi y'umuyaga ntugire uguhumuriza ngo ifatiro zawe nzazishingisha safiri minara yawe nzayubakisha amabuye anezeza 13 akavuga ngo urubyaro rwawe ruzigishwa n'Uwiteka kandi ruzagira amahoro menshi 14 akavuga ngo uzakomezwa no gukiranuka gahato kazakuba kuruzatura kureba ibiteye ubwoba 15 akavuga ngo hari bazaterana ariko si njye uzabo bateranyije uzagukoraniraho wese azagwa ari wowe azira 16 akavuga ngo nijye waramye umucuzi uvugutira icyuma agakuramo uvugutira umurira akavanamo icyuma akoresha umurimo we n'umurimbuzi nijye wamuremuye kurimbura 17 akavuga ngo nta ntwaro bazacurira kukurwanya izagira ikigutwara nta n'ururimi ruzahagurukira kukuburanya ruzigera rugutsinda ngo kubera ko wari wo murage wabuba ndabiza bavuga butumwa baradodoka ariko di ntabwo biragera ikise Yesu nashimwe cyane haleluya amina haleluya haleluya Imana yo kabyara itangira kunyungura ubwenge irambwira ngo fatika y'inikara mutangira wigana inyuguti za bibiri yuko zanditse anka yigana gutyo banka yigana gutyo enka yigana gutyo kugeza ubu nakwandikiye ni wakwemera ko sarataciye mu ishuri ikize Ikinyarwanda ngisoma neza nkanakivuga neza. Ikiganda ngisoma neza nkakivuga neza nkakibwiriza mu banyiracyo bakambaza mwana gwe tata wo muganda mama wo munyarwanda. Ni bose n'abanyarwanda. Hanyuma nabazi icyongereza muzirinde kuntuko. Ndacyumva kandi kirenze kuri ibyo. Imana yampaye umugabo wagira ngo yamize umunyamerika yicara muri we. Ibyo naza arabisobanurira ariko mwabaye mute ubu akubwiye ngo njye kukigura abona cyananira koko ubu urabona cyananira ikise ubu nikoreye igihwagari aha harimo ubwenge kandi kirenze kuri ibyo ubwenge bw'Imana nagiye kwiga teoloji nigana n'abize nza ndi uwa mbere ikise
yashimwe cyane. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Barandihira maze gusoma no kwandika neza, barandihira ndiga ubu nize kudoda. Ndadoda amafaranga y'abagore n'abakobwa ndayarya. Ndindaho nigurira imashini nyiterekaho ndadoda, ariko igihe kiragera ihindura akazi sinyidoda imyenda ndadoda imitima. Unadoda umwenda ngo bamuhe bitanu icumi, udoda umutima hembwa nga amaso yawe iyo guha kuyu mudahembwa. Udahembwa sana sana ushobora gutinda kuguhemba, ariko iyo yaguhembyiza n'indishyi y'akababaro, ikirarane, ubukererwe, igashyiramo n'impozamarira. Mwabaye mute? Yesu nahimbazwe. Haleluya. Amina. Haleluya. Haleluya. Turatsindwa ntidutsinde. Turatsinda ntabwo dutsindwa. Hari ibintu bimwe ndi burenge. Ndiga kudoda igihe maze kujya nidodera neza, ngira ngo Satani ibona byageze mu mwuga, birimo kwimenyera ijambo ry'Imana iravuga ngo reka noneho nzane ikirenze, igambirira kunkubitisha inkuba we itagira amazi. Ibi mvuga bifite abandi babihamya. Pasiteri nabagaho atuye hari I Kanombe iruhande rwa Victory, yitwa Anastasie Sabamungu. Ganza kubimenya ko natewe n'uwitwa Kiwanu kukorera mu kirere ugafatanya n'iyo mu nyanja ugakubitisha inkuba. Ndabasezera ntarajunjama, ndababwira ngo ndi kirere cyanjye kitameze neza, mundeke ngende. Ba mu mukobwa aramerekeza tukigera mu mbuga gutya, nari namaze kujunjama, arababwira ngo yatubwiye ngo ntabwo ameze neza, bamureka atahe. Ndinjira nicara ku ntebe yari iraho, nubika umutwe ku meza warura, haje akayaga gusa, iya yindi abanyarwanda bititagira amazi irakubita, buri muntu wese agwa igihumura hari, ndahanuka nikubita munsi ya meza. Aho baviriyemo icyo gihunga baravuga bati nta wundi iyi nkuba yakubise ni Sara. Baza bazi ngo baje guterura intumbi, basanga sinumva ariko ndahumeka. Barasenga kugeza igihe byatsinzwe, birababwira ngo twaje mu mbaraga z'umuriro ngo tugatwike mutari mwahamagara rya zina rya wa mugabo, ngo ariko twasanze umuriro uzimye wundi. Ndagira ngo mbabwire ngo Yesu dufite n'ikizimoto. Ikisi njureba nararagiye we ntugire ngo buriya iyo bokeje uruhira, uruhira rukakuzabira nyuko abona rwakurenzaho gufata ibiti ngo ukubite, iyo ukubita uruhi imbaraga zo kwaka cyane, jya ufata undi muri rutanga imbere ukongeza uwundi, iyo bihuye birazima. Yesu dufite n'ikizimya mwoto, hari umuriro uzimye uwundi. Muhumure. Daimoni barangije baravuga ngo kuki batwohereza hano duhora duhiye, ngo nabo nibaze bumve uko dushya, kugira ngo umurozi niwushika n'Imana yagushika. Amajwi avugira baravuga ngo mutubabarire mutureke, twizere uwo mwizeye ko tumenye ko arusha imbaraga ibyo twizeye. Birangije biravuga ngo hiya na badatabuja nta kintu basawi, tugira ngo na meshi y'abadayimoni, umuntu yaraje dusanga aho turi aratubwira ngo kwa runaka bahishije amazu yabo n'amazu y'ibintu byabo, nta kintu basahuye, ukuyeho ko barongoye inka zabo bakagenda gusa. Twahuriye mu Rwanda barokore. Ngwiki naje gutaha mu Rwanda rero nahana na pasiteri nabafite ubuhamya iruhande rumwe, navuze ngo bimwe ndabisimbutse. Turaza twashyikiye Rwagitima Finance, ndagenda mbohoza inzu imeze nk'ikiduka itagira icyumba, njye niyo nabohoje, bamfasha kujya dusangira ibintu byose tukabikorera iwabo, mpacyura ibitotsi iwanjye. Njye nibuka umunsi umwe natewe n'amagini atatu, rimwe imirambizi, irindi ivura, irindi ku musego, araniga wowe hahandi hafi umwuka guhera, sigara ntagishobora gusengesha ururimi ahubwo nsengesha umutima. Hari uburyo utabarwa n'ibanga wabitse mu mutima. Icyo nakimana irakindenze yenterwa n'amagini atatu, aya bakobwa babiri n'umusore umwe, kandi w'umucuranzi wo mu isi we anariho. Baza bambaye ya masaro bashyira mu miryango ya sara ariyo myenda, bafashe amacupa ya byeri, nkiryama gutyo urugi rurakaka ntasinziriye, ngiye kwegura umutwe ngo ndebe igikinguye, imbaraga zirashikamira ndabanya bintungukaho, binungutseho rimwe ry'irikoko
ahunga ryitwa Mayimuna ngo ni umwamikazi wo kumazi nuwa musore ditarebwira wa musore imbere y'igitanda cyanjye gutya hahinduka amazi ndibwira wa musore ngo namfata ukuboko ategeka ayo mazi ahinduka maraso birahita binyica afata ukuboko arategeka gutya amazi atangira gahande kamwe agenda ahinduka nanjye mukundi kuboko hazamo imbaraga ndafata ndavuga ngo mwisina rya Yesu iravuga ngo uyu ntashobotse iryo gini iramubwira ngo reka dutware igicucu tukigerageze n'igipfa na warapfa igicucu cyabikurikiye ndeba namaze iminsi itatu mpagarara kuzuba igicucu cyanjye ntibakibona nyuma y'iminsi itatu kiragaruka bukeye basengeye umuntu biravuga ngo twajyanye igicucu kiratunanira twari tuzi ko turi bukarangize nacyo kiratunanira turatsinda ntabwo dutsindwa dufite imana iturangaje imbere Yesu nashimwe haleluya ikindi gitero cyangabweho cyari cy'inzoka iya mbere iraza ngo indye ndyamye buracya napfuye indi nda yarasinziraga iraza koko nari natiye umwana wo kundazira manuka imanuka nari ndyamye ivure imanuka yafashe bwa bwugu bwitwa Marie Jose we bumwe buryo umubu munzu ubusa yumvaga yafashe Sara ikizinga hingati nchira y'umusore irahanuka iguye hejuru yanjye ngiye gushyira y'ukuboko ijwi rirambwira ngo sibuye si n'umusere abanyabyuka urebe iki kuri hejuru mbwira uwo mwana nivamo hejuru yanjye hari ikintu ducana itaratumuritse imanike irahagarara gutya irahombana nk'igiye gucira ndamubwira ngo iyi si insana ninchira kandi kuva yizinze ntipfa kwiruka fata hari ikiringiti n'amashoka we tubijugunye hanze tubijugunye hanze dukoma induru dutabarwa n'abasirikare bayikungutamo bayikuramo bayikubise umutwe ipfuye kuyimena umutwe gutya ndahanuka nikubita hasi ubwenge bugarukiraho induru ziravuga ngo twishe inzoka na Sara arapfuye baraza baraterura barajyana barasenga ugeze igihe byatsinzwe biravuga ngo twoherejwe turi bane batatu baracyari inyuma ariko mutubabariye mwaturekura tukabwira abacu ngo hano nibahagere kuko hari imbaraga ziturenze ndagira ngo nkubwire ngo hari iby'Imana izareka bikakugeraho kugira ngo ibyiheshereho icyubahiro barangije barambwira bati ntiwirare inzoka ziracyari yari eshatu mudamu arambwira ngo Grace ntagaruka muri izo nzoka wirwarize cyo nakoze naguze itoroshi nkajya mbareka tugasangira bakwinjira mu nzu bakaryama ngiye nkicara kugira ngo iryanjye joro rijigije najya kwinjira nkabanza nkamurika nkazenguruka nkinaga mu nzu bukaba burakeye umunsi umwe ndagenda ntaragera no ku muryango ngo murike nzenguruke numva umusatsi umvuyeho muritse gutya nsanga inzoka iri mu ruhamo rw'umuryango hariya umutwuranagana ku muryango umurizo yawe uzinze iriteguye mvuze induru abasirikare barayikubita bayishe mbu umusazi kumara icyumwe iya gatatu yampigaga ku manywa y'ihango igaca ku rugo bati ngiye inzoka ya Sara mujye mureka bigaragare Imana nibatabara bazaba abagabo bo kubihamya ko mufite Imana itabara arayisha abantu bagahagarara kureba iyo nzoka bamaze kuyica abadayimoni baravuga ngo iyakane ntawe uyikojeje inkoni hari imbaraga zinigiyeho yari igeze irapfa ngo ariko nuzabona intumbi yaya zasara ubudakira ijambo ritubwira ngo iki riratubwira ngo nakigeragezo kiza kirenze kwizera kwacu ngo ariko hamwe na kimana iducira kanzu bivuze ngo birenze kwizera kwawe birahari ariko Imana irabikurenza ibi nigiriyo ibikuriraho iyo ikabitsindiyo ibyireka bikakugeraho ni ukugira ngo ikwigishe intambara kandi kwigishe kwizera naje kuvaho ngaho rwa gitima ya Kabarore ibintu byanjye byose mbijyana Kabarore nkajya nsengera muri Revelation n'ubu niyo nsengeramo nkajya nterana nkasuhuza abanyegereye ngo bambona bakajya babwirana ngo uriya mukobwa ngo banza yiga ibutare ngo buriya yaje gusura imiryango y'iwabo inaha icyo nkundira Imana iyo kurimo izagaragaza iby'agaciro muri wowe ntabwo izagusuzuguza gahunda zose nkaziza mu bukeye nza mu masengesho yo kuwa gatanu imyaka itanu yuzuye mbabaza Imana yari inaniwe kumbohora ku munsi wa mbere nari maze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza yari binaniwe ariko muri uku kurwana twarenze urugabano niho twambarira imbaraga Yesu nahimbazwe haleluya
imyaka 5 yuzuye kuwa gatanu masengesho mudamu wari wayoboye aravuga ngo umuntu ufite ubuhamya azamuri ikiganza tuze kumwakira mubazamuye ikiganza narindimo aravuga ngo reka twakire uya mukobwa duhu ubuhamya ndatambuka napfuye guhagarara imbere yabo nabaye nka kumufata bande cassette za kera ugashira mu radio ugakanda ahantu ubundi kavuga Imana irangije kuraho ubwenge bwanjye no gutekereza kwanjye amabanga maranye imyaka 5 yose ndangije ndayacuranga nk'iradi yicuranga nyamena hanze numva abantu baravuga ngo duratangaye none ndavuga ngo kumba amabanga nayamenye karabaye gupfa harageze ndataha sinagira icyomba ku cyumweru abashumba bati wa mukobwa tubwire ibyo yabwiye abandi kuwa gatanu ndahaguruka mbisubiramo ntashye nasanze natezwe niyo mu misozi napfuye guhagarara mu ruhamo rw'umuryango mu muryango iranerera inkubita hasi ururimi ruvayo induru ziravuga bati Sara arapfuye abashumba baraza baranerura bashyira mu nzu barasenga nta mudayimoni wavuze basigaho abantu babiri n'ubu umwe bakabarurunda abanyagatare abona basigaho bo gucunga kumwuka ushiramo bakababwira ntabwo bamenye uko byagenze ijwi ryavugiye hejuru yanjye kandi bicaye aho ntibaryumvishe rirambwira ngo Yesaya ibice 41 guhera ku murongo wa 9 rirambwira ngo weho nahamagaye nkagukura ku mpero z'isi no mu mfuruka zayo naragutoranije sinaguciye ntutinye kuko ndi kumwe nawe ntukihebe kuko ndi Imana yawe nzajya ngukomeza ni koko nzajya nkutabara nzakuramiza ukuboko kuburyo ariko gukiranuka kwanjye dore abakurakariye bose bazakorwa n'isoni ndetse bazarimbuka bamware babe nk'ikitariho kuko jye witeka Imana yawe nzagufata ukuboko kuburyo nkubwira ngo witinya ndagutabaye yashoje kuva ku murongo wa 9 kugeza ku wa 13 uri gusha ndi muzima cyane rizamura indirimbo nshya muri iki ngo nyizamuremo nyiririmbe gutya abari bandinze buzura umwuka wera hari kuwa kabiri bucya mu gitondo ari kuwa gatatu ari urubyiruko rwasenze babona umuheburayo kazi nahasesekaye bati biti mbabwira ibyo umwami yakoze dufatanya gusindihira ry'ijuru mu by'ukuri nari nzi ko Imana imbohoye ako kanya ariko nzakomeza nkaterwa ariko iyi Imana yavuze itanga n'ibihamya yahagurukije umugabo witwa Butera Peter n'umudamu witwa Gakanyange witahiye wari ufite itorero hariya za Remera nibwo bwa mbere bari baje mu Rwanda bahaguruka bava Jinja Imana ibwira Butera ngo itorero muri bugere muri birimo umukobwa umaze imyaka 5 arwangwa n'abadayimoni genda umubwire ngo nashyize iherezo mubwire ngo nta mudayimoni uzongera kumuvugiramo nta nuzahangara kumuhagarara imbere mubwire ngo ndamubohoye kandi uko mubohoye haguruka bohora abandi baboshye mubwire ngo azavuga ubutumwa mu gihugu cye n'ikitari cye mu bakomeye n'aboroheje nzabana nawe basanga turi mu masengesho y'iminsi 3 basanga mu muryango wa Dawudi arambaza ngo umaze imyaka 5 urwanywa n'abadayimoni nti ati Imana yambwiye ngo yakubohoye kandi uko yakubohoye uhaguruka ubohora abandi baboshye arambwira ngo uravuze ngo uzavuga ubutumwa mu gihugu cyawe n'ikitari cyawe mu bakomeye naboroheje kandi zabana nawe mu mutima wanjye ndavuga ngo niba imbohoye ntazongera guterwa Imana ihabwe icyubahiro ababoshye bazirwaneho babohoke ariko nta kindi cyamvugishaga ibyo bene data byari ukwisuzugura ariko kwisuzugura kwawe ntibizabuza Imana gusohoza icyo yakuvuzeho havugaga ngo abo bakomeye se maye mama jyewe nahurira he nabo ariko iyo yavuze iravuga ituma abandi bakaza bambwira bya bindi ndabyanga ndavuga ngo ndirimba mwita ngo risuku mu rusengero ibyo biyunyuri ariko saho gusa gushaka ibonye abandi bose ntabumviye naba ndahijwe rikansanga rikambwira ngo sinakubohoye kugira ngo ubohore abandi baboshye uvuze kuzavuga ubutumwa mu gihugu cyawe n'ikitari cyawe mu bakomeye n'aboroheje nk'abana nawe amarira akabaraguye twaba tugiye kurepeta dutegereje ko abandi baza rikavuga ryavuga amarira akagwa kamindukirana bati Sara ubaye iki ntijwi rivuze ko rivuze cyane muraryumvishije bati rivuze ngo iki ntigutya na gutya bati ibyo bya bintu byakugarutsemo
imihamagaro yacu itarasobanuka abantu bazabyita ibintu ariko nigaragara bazamenya ko ari Imana yaduhamagaye ndavuga ngo hari ahantu nahuriye n'Imana reka njye kuyibaza nasenze itatu nyigisha gusoma inkorera igita kansenga ine indeke ihagurutse abasobanutse giye mu kizu kitabamo abantu nsenga amasengesho ariko yo kuyibwira ngo mbabarire undeke ndavuga ngo urabafite bazi kuvuga urabafite bakomeye batume ntabwo nashobora nabibona ijwi rirambaza ngo ninde waremye akanwa k'umuntu ninde utera uburage ninde uhumura ninde uhumisha sijye wite kubikora genda nzabana n'akanwa kawe nkwigisha ibyo kuvuga ngo kuva ibice bi n'umurongo wa 10 tambumbura bibire ngo ndabe ijwi rivuze rihuze n'uwo murongo nsanga Mose ari totomba nka Sara aravuga ngo mwami ndambere sindi ntyoza mu magambo n'uguvuganya nanjye umugaragu wawe simbasha kuvuga vuba ururimi rwanjye ruratinda iramubaza ngo ninde waremye akanwa k'umuntu ninde utera uburagi ninde uhumura ninde uhumisha sijye wite kubikora genda nzabana n'akanwa kawe nkwigisha ibyo kuvuga ndatsindwa ariko sinatsindwa burundu ndongera ndayibaza nari kureba umuntu wibara wisiga kisanga ari bucura ari busigaye wenyine ukamubwira ngo najye kubohora baboshye nge siboshye yajwijiransanga ngo Gideyoni ntera umuhererezi mu muryango wa Manase kandi umuryango wa basi warasuzuguritse mu Isirayeli yose ariko siwe nahesheje gukiza abisirayeli amaboko y'abamidiyani ngo agende kwizo mbaraga zawe zingana kandi uzanesha nkunesha umuntu umwe ngo bacamanza gatandatu 15 nyarukirayo ngo ndebe nsanga Gideyoni ari totomba ngo nkasa aravuga ngo ari kuwiteka abisirayeli nabakirisha iki ko turaboroheje mu muryango wa Manase nkaba ndi umuhererezi mu nzu ya data iramubwira ngo agende kwizo mbaraga zawe zingana kandi uzanesha nesha nkunesha umuntu umwe ndatsindwa ariko sinatsindwa burundu ndongera amazi imana ntari kureba umuntu ukamubwira ngo azavuga ubutumwa mu gihugu cye n'ikitari cye mu bakomeye n'aboroheje aho nzi naha aho nzabigenza bite yajwi rirambwira ngo impumyi isigeze uyu mura amaso nkazinyuza mu nsuyira zitigeze kunyura umwijima nkawundira umuki imbere yabo ahagoramye nkahagorora ibyo nkabibakorera si ngo nimwumve mwabipfa amatwi imwe ngo hari ikindi gipfa amatwi atari intumwa yanjye ntuma hari indi mpumyi atari umugaragu wanjye hari indi mpumyi atari umuyoboke w'uwite rirambaza ngo mu bihangange by'abavuga butumwa n'abapasiteri babaye bo bazi ko bazaba bo nabahe ndahera kuri mwe muri aha mwabaye bo muzi ko muzaba bo nirambwira ngo bari impumyi mbahumura amaso manyuza mutuyira batigeze kunyura bisanga bihagazemo ngo niko nawe bizakubera Yesaya bice 42 umurongo wa 16 ndahabumbura nsanga haravuga ngo impumyi zazihumura amaso zinyuze mutuyira zitigeze kunyura umwijima nkuhindura umuki imbere yabo ahagoramye mpagorore ibyo mbibakorere ne kubahana 18 nimwumve mwabipfa amatwi imwe hari ikindi gipfa amatwi atari intumwa yanjye ntuma hari indi mpumyi atari umugaragu wanjye hari indi mpumyi atari umuyoboke w'Uwiteka ndatsindwa ariko sinatsindwa burundu icyo gihe nagiraga ibiro bitarenga 47 ndavuga ngo ariko mana buntumamo ntibazansuzugura ntibemere ko ari we wantumye kimwe ntibazavuga ngo ni igikobwa cy'igikaka kirashyitse cya kabiri ntibazavuga ngo ni mukobwa wa runaka agira hakomoka cya gatatu ntibazavuga ngo mu by'ubwenge ni umuhanga yaraminuje ntibazansuzugura ntibemere ko ari we wantumye ryajwi rirambwira ngo nkutumye mu mahanga y'abanyagaga kugira ngo mpeshe icyubahiro uzagukora hazaba koze mu mboni y'ijisho ryanjye ayo magambo ari muri Zakariya 2:8 muzakera muri izi nshyashya ni 2:12 ndahabumbura nsanga nuko havuga ndatsindwa mfata ibiganza byanjye mbyubikaho ndasenga ndavuga ngo Mana ubushake bwawe bube ku muja wawe ibi noneho byashari yerekwa ntabwo yari iki ntabwo ryarijwe nagiye kubona mpumirije ndimo gusenga mvuga ngo ubushake bwawe bube ku muja wawe nye kubona mbona imbere yanjye haje umurongo w'abantu 10 badahuje ururimi uwa 10 wari ubari imbere yari yambaye igisenegare cyangwa kuri ya Nigeria bambara ibikanzi ipantaro n'ingofero igihe ndimo kubibona mwiyerekwa gutyo mbona wa muntu araje arunamye afashe ikinyita cy'umwenda wanjye atya arangije aravuga ngo turajyana kuko twumvise yuko Imana iri kumwe na ararekura mbona wa murongo urakomeje inyuma yaho hiyandika Zakariya 8:23 ndabumbura amaso ngo ndebe Zakariya 8:23 sanga haravuga ngo Uwiteka nyiringa baravuga ati muri iyo minsi abantu 10 bazava mu mahanga y'indimi bafate ku kinyita cy'umwambaro mu Yuda bamubwire ngo turajyana kuko twumvise yuko Imana iri kumwe nawe ibintu byose mbishyira ku rupapuro mva mu masengesho ntanayashoje harya ubwo ratanakoragamo iki
ndagenda njya kwa pasiteri wanjye mbimukubita imbere nti dore ibyo Imana ivugana nanjye ariko sinzi iyo biva n'iyo bigana arabyumva antega amatwi arangije arambwira ngo Sara ntabwo nshidikanya ko Imana iguhamagarira kuyikorera ariko tuzi Imana iguhamagariza kuremera inzira aho utabona mu mutima ndavuga ngo Imana ihabwe icyubahiro nizongere kubimbaza igi bibaza pasiteri arafasha numubyeyi bamutegurira igiterane twamuherekeza nka korari yagera yakababwira ati dufite umwana hano ufite ubuhamya mu muho umwanya iyo nahagararaga mvuga amagambo y'ubuhamya umwuka yahishuraga igice n'umurongo cy'ijambo ryanye n'ubuhamya nuko byavuye mu nkuru bihinduka ubutumwa ariko iyi Imana yavuze igiherekeza ijambo ryayo ikaririnda kugira ngo irisohoze yavuze ko nzavuga ubutumwa mu bakomeye igihe cyaje kugera nihute cyane yashaje kugera hava abantu 10 mu gihugu cy'Ubugande bayowe na Bishop Kaisari baza gukora igiterane Matimba bari buve Matimba bakagikayonza bavi kayonza bakagibutare ku university bakora igiterane Matimba kirasoza barazamuka bagikayonza ku munsi wa nyuma zakiri busozi ndabyuka nicara ku muryango no zisahane zanje n'udukombe ndimo koza isahane yanje n'udukombe ijwi riransangarira ambwira ngo haguru kugikayonza ndavuga ndagikayonza kwenda iki kwitabaza ritagiyeyo kaba nta bandi ba Kristo bagiye ngo njyanye ndajya kwenda iki ndakomeza no zisahane ijwi riramwira ngo haba kukikabiri maguruka kujya kureba aho kukikabiri kibumbura nkubitana n'umutwe w'amagambo uvuga ngo yere kuko umukiranutsi abeshwaho no kwizera imirongo itatu ibanza aravuga ngo nzahagarara ku munara wanjye aho ndindira ndangaguze numve ngo azansubiza kubw'icyo namuganyiye ngo maze uwiteka aransubiza ati andika ibyerekanwe bigaragaze kumbaho kugira ngo bisomye byihutire kuko ibyerekanwe bifite igihe cyabyo kandi ntibizatinda kukigeraho ntibizabesha naho byatinda bitegereze kuza ko bizaza ntibizahera ariko mwampereye Imana icyubahiro di mara kubisoma numva bishiza kantu muri giye ko kugikayonza nikore mu mufuka nsanga nta n'igiceri mfite kandi kugenda no kugaruka byari 600 ibiceri 600 ndashoberwa njya ku mukobwa twaririmbanaga muri korari wabo bari bafite akabotike ndambwiye disanguriza amafaranga 300 nigiri kayonza kuki ntagujije 600 we n'ubu njya mbyibaza arayama 300 njya ku muhanda ndatega ndagenda sesekaye mu giterane nsanga kimaze gushuha neza magarara ku cyuma cyari gihambiriye ihema ryari ritwikiriye ibyuma ndangije ndivugisha ndavuga ngo mana icyo wanzaniye hano kimbwire igihe ndimo kwivugisha haza umupasiteri umwe arandamutsa arambwira ngo Sara waje mu giterane nti tunaduha kuri bwa buhamya yari yaranyumvishije noya Oya ntabwo mba naje mu giterane sinaje gutanga ubuhamya ati nti acaho aciye harenga mukurikiza amaso ariko mu byukuri nabonaga atari we ndebe nkimukurikiza amaso nyakubita ku mugabo wambaye igisenegali ikanzu ingofero ipantaro rya yarekwa rigaruka bushyashya imbere yanjye aragendanaho niwe Bishop Kaisara mugezeho bararamukanya arangije atangira inkuru za Sara turabona uriya mukobwa uhagaze hari undi ati uriya mukobwa afite ubuhamya bukomeye ati kandi bukwiriye kuri crusade nka ati mubajije ko aduha ubuhamya arampakani ati bumeze buti amunyuriramo duke yari yarumvije atabona ibo nshaka barandembuza ndaza arambwira ngo bambwiye ko ufite ubuhamya bumeze gutya na gutya waduha ku buhamya nti na cyane rwose hari umwanya nta kibazo bari bubatse agatuti keza cyane we bampa uwo mwanya ndazamuka nakoresheje iminota 30 hakirizwamo abasilamu babiri kandi bakomeye abandi ntubambaje namenye abo neza ndasoza nsoze manuka kabaho ka mbere manuka ka kabiri mpagaze ku ka gatatu hasigaye tubiri hasi yarahagaze munsi afata ikinyita cy'umwenda wanjye aramanura ngeze hasi akora mu mufuka avana inote y'igihumbi arambwira ngo akiri itike tega ugende urare witeguye mu gitondo dusange hano turajyana nawe butare nitugusiga kuko Imana iri kumwe nawe feri ya mbere nayifungiye ku mukobwa mukubita 300 ikize ya kabiri nyifungira kwa pasiteri wanjye mubwira uko byagenze arambwira ati zo nizo nzira z'Imana apfuka amankurambike ibiganza imbaraga y'Imana izakubeho buracya mu gitondo hazamuka umuheburayo kazi n'isese kazi kayonza nsanga mu modoka ya Bishop nziza cyane iraho ya Rouge Bordeaux itukura idatukura y'ibihogo ariyo basizemo umwanya Sara ari bugendemo ariko mwabaye muto
abashitsi bimena twerekeza ibutare twararagaho bita icyarwa inkoko zirapfawe ziragatora nanje ndimo ayuwe isahagurutse abaswa ngo abanyabwenge bishaka bibore itoranye abanyantege nke mugabo yaravuye mu Isiraheli inshuro ntabara muri 98 yavugaga icyongereza kimeneka nk'amazi akagiherekesha amafoto ukagira ngo avuye iruhande rwa Yesu arahagarara arabwiriza ajya gusoza umunsi wa mbere atanga itangazo arababwira ati urunaku rwenshi ati umunsi w'ejo ati sinze ngenda kuburira ati ntabwo ari njye uzabwiriza ati tugenda kuburira uwo mubulizi w'injiriyo w'amanyi tugiye kubwirizwa tumwe w'imbaraga tumubara bamwita Sara ati umukobwa witwa Sara ati mukama amufuse kamafuta ati mani musutse amavuta ayiwe nari nyakatsi disi we nimukihagarareho burya suko mwari mumeze hari imana yashyizemo imiyaga abivuga nkumva umushyitsi umushyuciye nko mu ndakoba ariko imana ishaka kwihesha icyubahiro iritumirira ku munsi wa kabiri stade yarakubisira boga we umuyobozi wa gahunda za kugera haravuga ngo reka twakire bishop atwakirira umuvuga butumwa w'uyu munsi udasanzwe mugabo avuga havuga haravuga ngo muhaguruke twakire umuvuga butumwa n'amashyi menshi barayakoma arangije aravuga ngo reka twakire umutesi Sara napfuye guhaguruka bansuzugura batabimpishe ubaziho wowe ubaziho najya kumva numva inyuma yanjye ngo numva uwakabiri abwiye mugenzi we ati buriya kariya kantu karatubwira icyo uriya mugabo yakomeje mikoro akatubwiriza uzirinda agasuzuguro gatera imana isesemi emera ko uguhagaze imbere ari mikoro y'imana utega imana amatwi wumva ikivugana nawe akibivuga atyo najya kumva numva umushyuciye munda ucinca munda uherekezwa n'ijwi rimbwira ngo weho haguruka ukenyere ubabwire ibyo nkutegeka kubabwira ntihagire ugukura umutima nagutera gukukira umutima imbere yabo ayo magambo ari muri Yeremiya igice cya mbere umurongo wa 17 ngitambuka nseseka imbere yabo hamanuka ari mwezekeri 3:8 havuga ngo nzashyira gukara gashira ku gahanga kawe kugira ngo uhangare agahanga kawe ijwi rirambwira ngo ntuvuge hera ruhande utagira ubutinyishije imboni yawe mu mboni ye ariko imana iratangaje imboni mu yindi uko ndimo mbareba imboni mu yindi niko hamanuka imbaraga z'imana niko hamanuka icyubahiro cy'imana niko hamanuka ubwiza bw'imana njye kubona mbona abantu amarira aratemba na imana irimo irabahondahonda irimo irabamenagura ubwayo irimo irabena imitima ya ribosete imaze kuyorosha neza irambwira ngo noneho vuga nshize ingero eshatu imbere yawe vuga irambwira ngo ebyiri n'imfashanyigisho imwe niyo nyigisho irambwira ngo mbariza muri abo bantu wigiye iby'ubumenyi bw'ikirere n'uwigiye iby'umuriro n'umudokiteri bari bahari irambwira ngo ubumenyi bw'ikirere n'uw'umuriro bareke bari imfashanyigisho mumbariza ibi ibinshyirira ku rutonde n'amazu dokitati cyane bazana umugore yananiwe kubyara mukabaga bakamuterura mu ruhinja bakamudoda bakamuha umwana w'agataha nezerewe ati yego bazana umuntu urwaye malariya bakamusuzuma bagasanga ntikwiye ibitaro ngo bamuhe bamukubiteho serumu bamushyiremo n'imiti ahubwo bakamubarira ibinini kandi uwo mubare w'ibinini bamuhaye ukamuvura bati cyane ati yego nabaza nti mujya mumenya ko hateye icyorezo cy'imbasa iserumu gakingira abana kugira ngo badafatwa n'iyo ndwara ati yego mbaza iteraniro ryose ndababaza ngo namwe uyu muntu yavima avuga muremeranya nawe ko ibyo avuga ariko kuri bati yego ndamuhindukira ndavugira ngaho haguruka unyubahire icy'imana yanterekeye imbere yanyu ibindi bitatu ndabikubaza uhagaze mugabo atunganye ikote azi ko mubaza ibyazi nka mwarimu nyine aritunganye amaze kwitunganya ndamubaza ninde murwayi w'agahinda bazanye kwa muganga murasatura muteruramo agahinda muramudoda mu muha umunezero arawutahana areba hejuru ariko barebera iki hejuru bamaze gukorwa n'isoni bagiye bareba yo karimana ikabarinda gukorwa n'isoni
atarazu yaza ndamubaza ninde murwayi w'umujinya bazanye mu musuzumye musanga ntakwiye ibitaro ngo mumushyire amaseru mumubare w'ibinini bimuvura uwo mujinya enduro ziravuga abantu bimyiza makote batibuka ko bafite n'imiswaro atarazu yaza ndamubwira ngo ninde wamenye neza ko ari ndayi kandi ubwo burayi buzamutura mu cyorezo cyitwa sida mumukubita urukingo muramukingira kugira ngo sida itazamufata ndababwira ngo ubwenge bwanyu ndabwuba habwicaranye namwe aho mwicaye ariko ubwo umwami Yesu mpagaze imbere yanyu mpamya buhera hejuru y'ubwanyu bukazamura ndangije mbasomera abakorinto ba mbere ibice bibiri murongo wa gatandatu Pawulo yaravuze ngo amagambo tuyavuga nk'amagambo kandi ubwenge tuvuga ntabwo tubuvuga bare b'iki gihe ahubwo tubuvuga mu batunganijwe rwose kandi Yesu nashimwe cyane haleluya aravuga ngo ubwenge tubuvuga mu batunganijwe rwose subwo abatware b'iki gihe bapfa ahubwo n'ubwenge bw'ubwiru bw'Uwiteka navuze ubutumwa uwo munsi ntiwari uhari wapimaga ibiro 45 napimaga nk'ijana mvuga Imana mpamagara baza gukizwa biruka nk'inka zijya kurya umunyu ikise uwo munsi baraye banaramiye bambaza ngo ubwenge ufite wabukuye he n'ubuvajuru ngo mare kubwiriza barabyigana ko kumwaga kurura hati ntijye umujyana mu yanjye modoka undagakurura hati ndamucyura mu yanjye modoka atari Yesu nizihe mbabazi nagutera ariko iyo Yesu yamanutse tubabatera mbabazi kandi Imana nikwishimira nawe ntukisondeke gusaba n'ugusabaho gusaba ijana uzasabe miliyoni uguha kugenere mwabaye mute mubabyiganaga kunyura harimo umugabo wazanye imodoka nziza cyane ireba nk'umuntu ndatambuka mukomaho ndamubwira ngo ni wowe uri bunyure akingura hantu ati mukozi w'Imana icara akingura hantu ati madamu nawe icaraho mu mutima ni cyane koko ndabibonye ko nahataraho umwami wanjye azahangeza turagenda divara baranyakira banyitaho bashoje bancana ahantu baranshopingira ibaye nk'umukobwa uvuye iwabo ubaye ute pasiteri wanjye Mungu ngo abyumva ati Sara nuko byagenze ndamujyana i Burundi abanjyanye i Burundi ku murwa wa kabiri kuri Bujumbura ahitwa icyarwa habe ku cyumweru baratugabanye buri umwe bamujyana mu rusengero rwe banjyana mu rukubye nkamwe inshuro nkenye bafite agati utikabazitiye umuntu ahagararamo akarambura bibiliya agasoma icyanditswe agasoza ngo mugabo mwakire ijambo ry'Imana ubundi bagahaguruka bagataha barahanereka umwuka w'Imana ni igitangaza ndavuga ngo ubu ndasoma icyanditswe ne gusobanura mbabwira ngo nimwakire ndangije umwuka aramfasha ndababaza niyo mwaba iby'imyaka yanyu ikazamuka mugatekereza ko inkoko zibonera mugira muti bati mugabo duca tuziziriko iyo muziziritse imyaka igakomera ziguma ku mugozi bati mugabo duca tuzizitura zigaca ziduka ariko uko mvuga navaga mu gatuti kabo ndimo ngasohokamo ndababwira numva rero Yesu nange yansanze aho nari nzirikiye meze nk'iyo nkoko arambohora amaze mu mudendezo mwimbohera hano nimureke mbabwire iby'umwami Yesu yambwiye ndangije mbabwire Imana haleluya zibavamo amina zibavamo mpamagaya bihana basabiruka bonsoze barankurura bati mugabo ucuguma ngaha batugume ngaha ayo magambo ya mukama turayakeneye ntayandi mu bacu ikisi mwabaye mute wa mupasiteri Kayisari asubira Kampala ntebe agiye gutegura igiterane igihe kiragera ndamanuka njya ntebe nkora igiterane Imana ibana nanjye yo karama iranshyigikira arangije ati uyu mugisha twabonye ntabwo twawitesha ati ndakujyana no kwa namutebye na kiwewese abarantambikanye ndagenda mvuga Imana hari abantu bazi gufatwaho neza mugore
umwafashwa neza arangije arambira ati wa mukobwa wo wamfashije vayo mujyana ahantu anjyana mu iduka tumanure costume ushaka amafaranga yose igura ndayishyura arayishyura y'ibihumbi 60 ashyiraho ishakoshi ya 40 nashyiraho inkweto ya 30 ati nuwo mutwe ndabona atari sawa tujyeho muri salo ababimburiye abandi bagore haba haje undi mupasiteri w'ahandi muri Gomba ati nange nzagutegurira iterane nti cyane ndataha ndagaruka ndagikora aho muri Gomba mahurira n'undi w'ahantu za matete ati nange ndagutegurira igiterane nta kibazo aragitegura ndagenda nkora igiterane matete ijuru riritabira ryo karama imana yihesha icyubahiro muri uko kwihesha icyubahiro umugabo arambwira ati wadufashije twafashijwe niba hariho gufashwa twafashijwe none rero hari umupasiteri w'inshuti yanjye yagize umushyitsi mwiza nanjye nta mundenza aramunteretera kamumpa akambera umugisha none nawe ndakwinye umupasiteri w'inshuti yanjye ndamusabye ubahe semina y'iminsi ine nijye uzakwigurira hamwe yanjye modoka nkujyane nkugezeyo hehe kinoni pasiteri yavugaga ni wa wundi navuye iwe banyirukanye ndavuga ngo amakuru ntabwo nyakwereka ndavuga nta kibazo babwire nzajyayo aramuhamagara aramubwira umugabo aramubwira ati mbega amahirwe uwo muntu ntaducike ntabwo bari bazi ko ari Mutesi Sara wabaye iwabo bari bazi ko jyewe abadayimoni banyishe byarangiye nibagiranye ayiwe aramubwira ati njye kwicaza inama y'itorero ku mugoroba ndakubwira uko byagenze ku mugoroba aramuhamagara aramubwira ngo umva twasanze ubwo ari umukobwa tutari bumufatira icyumba muri hoteli aramubwira ati ntabwo ubizi ko niyujurije inzu undi ati cyane koko aramubwira ngo iwanjye niho twateguye icyumba cyo kumwakiriramo kandi uhumure ntabwo tuzagukoza isoni reka mbabwire mureke dukomerere kuri iyi mana yacu aho twasuzuguriwe aho niho imana izaduhera icyubahiro aho twacishirizwa bugufi aho niho imana izatuzamurira ntabwo murimo kubyumva ndabitahana ngo habe kuwa kanaranzamuka nadusanga urusengero rwakubise rwuzuye turinjira mbaye neza ariko nk'ikigori we ayiwe turinjiye amahirwe make namutanzemo mu rusengero yagiye kuhakandagira asanga Sara zini ugangamye mu ntebe z'abashumba turahimbaje turasenze dushoje bati twakira umuvugabutumwa mwebwe bimwe nabasomeye bibiliya ibitsemo muri gihe ariko aho ngaho nabumburaga igice n'umurongo banangenganga isomesa fujyo kiki ijambo kurindi vuga imana nta byiza nko kuvugira imana noneho imbere y'abakuzi abaganda amafaranga bayamara mu mufuka ibintu birakomera ziba saa kumi umugore baraje atunguke mu muryango hariya akubite ku gatuti asanga ni Sara ubwo diyakoni ziriwe mu rugo zirijeho igitoki cy'umunyige zakanze zasubijeho n'inkoko yo mu rukoma oluwombo rutegereje umuvugabutumwa rutegereje umukozi w'imana turatsindwa nako turatsinda turatsinda turajya imbere ntabwo dusubira inyuma turava mu bwiza twinjira mu bundi hari urugabano twarenze ntabwo tujya dusubira inyuma ndasoza ngo mare kubwiriza mvuye ku gatuti bamanura bibiliya yanjye nyikubita mu ishakoshi turasoza abantu baza kumpobera banyifuriza umugisha nawe araza arampobera nyegekaho umusaya ararira arangije afata ishakoshi yanjye aramporotokora ibuka ko saro ye ntayikandagizagamo n'ibirenge usibye n'inkweto sinajyaga nicarana nabo ngo dusangire naryaga ibyo bansaguriye bakansangisha hanze nibyo naryaga ayiwe afata ishakoshi aramporotokora tujya mu modoka tugeze mu mbuga imodoka iraparika arangije bakingura inzugi abagande bagiramo n'agakabyo
turasohoka ngo dusohoke ninjira muri salo inkweto zanjye uko zakabaye nangije nicara mu ntebe aransanga aca bugufi arambwira ati muwereza wa mukama tukusikire ya maji tukuletere n'amatama kwafu oba tukusikire ya maji tukuletere ne soda nitonze cyane nta gihunga ndamubwira nti musike ya maji n'amatama kwafu naye njagala ko ka coffee ndashaka kunywera ho ka coffee Aywa ariko mwamera imana mashwe Dawudi yaravuze ngo witeka dutegurira meza imbere y'abanzi bacu ngo agatume igikombe cyacu gisesekara Aragenda asasa icyumba ashyiramo indishyi y'akababaro ya sima ashyiramo ikirarane cya sima ashyiramo ubukererwe bwa ashyiramo n'impozamarira yarambwiye ngo va ureba aho uruhukira yakubise urugi ndavuga ngo mana ntabona amarira yanjye mbere yuko ndyama kuri ubu buriri ndabanza ndambarare kuri iyi sima nkuzamurira icyubahiro kuko uri imana yibuka ishimi imana numva arakomanze ngo amazi tuyashyize muri dusha konje nashyushye urivangira kuva ryari ndanyije ndagenda ndakaraba nsubiye mu cyumba arakomanga ngo narinzanye umwenda w'ijoro n'amavuta nti ndabifite mpindura umwenda ndangije njya muri salo abantu bari baje kwakira ubuvuga butumwa bari bose bicaye muri salo arangije ategura ameza amaze gutegura ameza aterura ya nkoko yose yo mu ruwombo arangije ayitereka mu kibo aragiterura gitereka imbere yanjye arashimira arangije aravuga ngo umuwereza wa mukama soka we serving banza wiserve ve hanyuma natwe turi seleva ndayipfunyura nitonze nyireba haryoshye ndangije ndi seleva maze kwiseleva ndamusunikira umugabo we n'abandi bose bari aho ndagira ngo nkumenyeshe ngo abagusigiye wabasigira abagusigiye wabasigira abagusigiye wabasigira abagusigiye wabasigira aho wasuzuguriwe imana izahaguhera icyubahiro emera hagira ibipfa muri wawe nibimara gupfa ukarenga urugabano ntabwo uzasubira inyuma ahubwo urakomeje umutsinzi no kurushaho uzagera kure kuko hari imana ikurangaje imbere reka nirekerera imana yangiriye neza imbohora icyo kuva uyu munsi ndumuvuga butumwa ibihugu ibyaha bituzengurutse ibyo bigenzi icyo ntari nageramo ni Congo na Tanzania ariko Tanzania ku wa gatatu nzaba nayisesekayemo hanyuma n'ibindi bya kure iyavuze niyo kwizerwa kandi irindi ijambo ryayo ikarisohoza ndagira ngo nkubwire ngo emera hagira ibipfa renga urugabano hari imana ikuri imbere izakora ibikomeye izakora ibikomeye ibyibwiraga ko bigufiteho ububasha bizahinduka bigireho ububasha niko igitabo cya Esther 9 hatubwira ngo abanzi babo bari bazi ko bagiye kubagiraho ububasha ngo ariko birahinduka ngo abayuda bari bo babagiraho ububasha uzabigiraho ububasha imana yo mwijuru nibampera umugisha Data mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nguhaye icyubahiro mwami imana y'icyubahiro ngushyize hejuru uwiteka imana nyiringabo ndagushima mwami imana y'icyubahiro kubera kuri imana ituburira data mwiza ngo nubwo twakwimuka ariko mwami hari ibitarapfa muri twe hari igihe tutabasha kurenga urugabano ariko iyo bimaze gupfa tukarenga urugabano hari ibyo tugabiza mwami imana kandi niwe murwanyi wacu niwe uturwanyi ni wawe udutsindishiriza ni wawe mwami imana y'icyubahiro uduha gusingira ibyo wadusezeranyije n'ibyo watuvuzeho ni wawe uduha kubisingira ntabwo tujya dutsindwa ahubwo turi abatsinzi no kurushaho kuko wita kuturangaje imbere
Mwizina rya Yesu nasengera bene data mwami imana kugira ngo babashishe kwemera ko hagira ibipfa kugira ngo mwami babashe kurenga kandi ubwo barenze uzababera mwami imana y'icyubahiro ingabo ibarangaje imbere kandi bakingira kandi umutabazi wabo kandi uzabaha gusingira ibyo batasingiraga uzabaha kugera ku byo batageragaho mwami amasezerano yabo ntazarazikwa uzayasohoza uwiteka imana nyiringabo uwera wa Isirayeli kuko ari wowe mana ibare imbere kandi ari wowe mana yabasezeranyije kandi yasezeranyije uwo kwizerwa usohoza neza ibyo wavuze mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti reka mwami ubahe gushingira ibyo wabavuzeho urakoze rero mwami imana iteraniro ryose rihabwe umugisha kandi rigirirwe neza nawe rigubwe neza amahoro ya Kristo atwarire mu mitima y'abatembe nk'isoko idakama mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti jambo ryawe ryihumure rihorere icuranga nk'inanga mu mitima yabo mwami ribacira inzira mwami imana y'icyubahiro babashe kugera ku byo wabavuzeho kandi tuzabigeraho kuko yaduhamagaye uruwa kwizerwa nyiringabo imana ndagushimye rero ndaguhimbaje tugukomeye amashyi twese tukuvugirije impundu turagushimye icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu amen amen